Yahise asohoka yigire mu kazi. Rastogi. Mr. Rastogi. Rastogi, मुझे कुछ बात करनी थी। Twavugana umwanya muto? Very late, sorry. Umva mwarimu Loreta. Take just Ndagiye. minutes, please. Iminota 2 yonyine. Rastogi, this is a golden opportunity. Aya ni amahirwe adasanzwe ku mukobwa we Dara. Ibindi byose tuzabyitaho. Dara ntabwo yakwimukira muri Mumbai ngo ni ukugira ngo ajye kubyina. Hari uwaje, wa mugore w'icyamamare, papa akinga imodoka. Mr. Shiv, Mr. Shiv. Tara को dance करते हुए देखकर Kubona umwana wawe kuri stage abyina, she's born to dance. ubona ko nta kindi yavukiye usibye kubyina. और ये बस उसे एक बार देख के Kubera abyinnye rimwe ukamubona, uhise uhita Talent notice करने के लिए तो बस एक Papa, arega umuntu ufite impano irenze iyo abonye undi uyifite ahita amumenya. बच्चे दूसरी city से आते हैं dance. Abana baturuka mu mijyi myinshi baje kwiga iwanjye. ये कहाँ से सीखा? Wese wigiye kubyina? Boston. Nakuriye muri Boston. Turukiya, America. Niho natangiriye kwiga. Assignment. Kuva ndi umwana नहीं, dance. niga kubyina. ये marketing Cyakora uzi kwamamaza kwiki? Mva umugabo ukunda. से सीखा। Ubumenyi bwo kwamamaza wabukuye madamu kwiki? अगर धारा Muri make uri gutekereza ngo uyu mwana wanjye ukazi kubyina naza agatsinda irushanwa ry'Ubuhinde bwose, ये बाकी बच्चे हैं। bizakurura abandi bana bose baze bajye kwigira iwawe kubyina, bituma amafaranga yawe yinjira. Ntabwo ari uko wakunze umwana wanjye. हार जीत, bank balance. Kubyina birenze guhangana, birenze kwinjiza amafaranga. Ni uburyo umuntu yigaragaza mu uko ameze cyangwa se uko atekereza. Mbega ni inzira ya